Ni batandatu. Na Ni Mbawoma. barindwi, na Mbawoma. Barindwi. Itegeko rirapfuye rero, abanyamahanga bagomba kuba batandatu. Iri ni ishyano ariko. Ibi birasobanurwa bite? Ishyano riraguye, ishyano riraguye da. Oya, Axel, wimahamura, reka twongere tubare. Oya, ni barindwi, ni barindwi. APR ikinisha abanyamahanga barindwi, itegeko rivuga batandatu. Cyangwa bongeyeho umwe? Bamwongereye hehe? Bamwongereye hehe ko ari Maze batandatu? Iryo bari bararivuguruye, ariko bavuguruye bavuga yuko kuri feuille de match nibyo ni batandatu, noneho kuri feuille de match niho biyongereye bakaba 10. Ni 10 harya? 10. Nyine umunyamahanga ashobora gusimbura mugenzi we. Nyine aramusimbura. Uyu mukino, ikintu nkuvugaho cya mbere, ikipe ya APR hatabayeho guhuza nta kintu namba twazageraho. Niba ikipe igizwe na staff y'abantu 25, urugero, ikaza mu kibuga bazi neza ko nta banyamahanga, umubare utemewe kurenga abanyamahanga barindwi, team manager abizi, abagiye gukina ni batandatu, hajyaho uwa karindwi, ubwo iba ari forfait. Icyo njye nabivugaho rero nk'umufana, nk'umukunzi wa APR, ndayikunda n'ikirango cyayo ndakigendana. APR abafana bayo twese turababaye. Ikintu rero kimbabaje cya kabiri ni uko nk'umufana ajya kuvuga ibintu bimubaje inyingi ziwe, umufana wundi akaza ngo ni mukuru, ngo ni mukuru, ngo nimuvuge ibintu, ngo mubivuge, ngo ibyo mutazi ngo muceceke, ngo ejo ngo utazaza umbwira ngo ntabwo nzakwinjira, ngo usaba kukwinjiza ku ikipe nyifana. Nta kintu ima mba nishyuye tike yanjye, nkaza nkinjira njye gushaka ibyishimo. Nanjye nk'umufana wa APR, icyo navuga, APR bitabaye ibyo Taifa yavuze, APR harimo umwanda, nta yandi magambo ndenzaho. Ndababaye cyane kuba Gorilla ngenganyije nayo. Ubundi igihe Gorilla mba naje nizeye amanota 3, ariko iyo mbuze amanota 3 nkabona rimwe, nabwo ni ugusenga ngo batanera forfait. Nabwo sinzi nimba iryo rimwe naribonye, kuko se forfait zatangiye kuririmbwa hirya hino, n'iryo rimwe ndareba ndibonye. Ariko ikibazo ni umutoza. Umutoza arasimbuza nabi abakinnyi. Mbaho mase zishize nta kintu yatumariye. Uramushyiramo nta kugora n'umudefasi. Abadefaseri ba Gorilla uramubona yihagarariye gutya, kuko Mbaboma nta mugora, ahubwo Mbaboma we usanga arimo arirukamo. Mbega mwanabibonye bagisimbuza Mbaboma, we ababizi yuko we ababizi ko agomba kuvamo, yari yanavuyemo, mwabibonye. Uno mukino kuba tuwunganyije nta birenze birimo. Gorilla urabizi ko igiye ihagama amakipe menshi, urabizi ko na Rayon Sport, nubwo aba bana ni abuzukuru ba Rayon Sport, urabizi nubwo natwe duhagamye, urabizi ko na Rayon Sport isanzwe ihagama. Gorilla kuba iduhagamye tukanganywa ubusa ku busa nta birenze birimo. Ni ukuvuga ngo n'ubundi abakinnyi bakinnye kuri pressure ya Maga. Iyo ukinnye ufite pressure bavuga ngo uragutera Maga, n'ubundi ibyo uri gukora ni ubusa, n'ubundi ni avantage ugira mu kibuga. Amakosa yakoze, ariko ntabwo ari twe twayakoze, yakozwe n'abasifuzi. Abasifuzi birasaba babasubize mu mahugurwa, bajye kubigisha mani, basobanukirwe ibya football mu kibuga hagati ibigomba kugendwa. Rayon Sport nabwo yanera kubera ko yakinye n'umugore wayo, oya, yakinye kwanza n'umupfakazi wayo. Kiyovu n'umupfakazi wa Rayon Sport yirukanye kera, sibyo? Twebwe Rayon Sport n'umugore wacu twarambagije vuba, urikumva neza? Kuba Rayon Sport yakinye n'umupfakazi wayo ikamutsinda, n'ubundi umugore se yatsinda umugabo, sibyo? Kandi yafatiranye Kiyovu Sport ifite ibibazo, iyifatirana irwaye. Mu mateka yawe wari wumva Rayon Sport yatsinda Kiyovu biriya bitego bingana kuriya? Ntabwo bijya bibaho. Ni ukuvuga rero bayifatiranye irwaye, ifite ibibazo, nta buyobozi, nta komite, nta organisation ifite. Ngira ngo warabibonye ko n'abafana babaye bakeya ku kibuga ba Kiyovu Sport, abareba baba benshi, kubera ko Rayon Sport iba ishaka guhorana ka gahigo k'amateka. Niyo mpamvu abareyo baje ari benshi, batsinda ibitego byinshi. Ariko nk'ikipe igira impuhwe, iri kumwe na mugenzi wayo b'abasaza bagenzi bayo, urabizi Kiyovu Sport na Rayon Sport nizo kipe za mbere mu gihugu, nazo zisaje, nizo za kera, bari bakwiriye kugiramo nimwe byiza bakakwita n'udutego tubiri. Ariko kuba baratsinze biriya bitego Kiyovu, twe nta bwoba dufite, twe nta bwoba dufite, nta n'igitangaza cyabaye, nta bwoba dufite, turi tayari. Ikipe natwe, niba uzi natwe ikipe twiteguye guhera muri fanatisme, kuzamuka muri komite, kuzamuka mu bayobozi, kuzamuka muri ekipe hejuru, staff yose twiteguye Rayon, twiteguye Rayon, twiteguye Rayon, nta bwoba dufite. Biriya bavuga ngo duhora tubatinya, tubatinya, ntabwo ari twe duhora duhindura imikino, ni FERWAFA ihindura imikino, kubera ko federasiyo iba ifite mapu z'Amavubi. Babona mapu z'Amavubi bagahita bavuga ati kaduhinde uno mukino, Amavubi izakina. Bagahindura. Ariko abantu batari abasiporutifu babona ko ari APR. Buri munsi ikibazo cya football kiba kuri APR. Bakure APR FC mu mutwe wabo, kuko twebwe ntabwo tuyobora federasiyo, nta nubwo tuba muri komite ya federasiyo. APR turi football, twaje gushyigikira amateka y'Abanyarwanda ya football, ntabwo turi muri federasiyo, nta nubwo dukora muri FERWAFA. Bamenye ko natwe tuba tubashaka nk'uko nabo badushaka. Natwe dufite inyota, dushaka Rayon, turayishaka pe. Itariki basizeho ntibayihindure, dukeneye Rayon Sport, ni ukuri sinkubeshye. Murakoze.